nizere ko byumvikanye muri ready yes cameraman Cine e Nu, Nanzura nuko gumi wanyu bakakugaburira ibyo mwari mwabivuze. Bari bari babivuze ariko. Ariko ubundi wa mukuye hano mukayizirika kugiti ko nubundi byaruto. Bari babivuze. Nacyo. Ibyo bifye bindi kubireba. Sikurutwa rero bo hangaha. Ese boss tumushyira ibintu bya frango namwe namwe mujye mujye. Anga mujye mujye. Banze ushuka yakwe kugiye umenye cyakuzanya hangaha. Ngome sound nabwo ngiye. Sound. Wa mushubije ku makara yacuruza. Ubundi urabona kwi
Urumva bavuzemo ibya matraka matizi tujye kunyaka. Wowe bavuze inde siko bavuze siko bavuze. Gita wibuke kuduhemba ku masaha. Amasaha nagera tuyitaye. Urumva bamuteye. Uyu wemi tuzi. Uyu sound mapa ongera gukuri ko sari imwe gonyine. Ndabona byakunaniye ariko gerageza kubanira amagambo. Ubundi urashonje, ubundi urashonje niyo. Patangi, kwaje. Kama mana arishin, usuri gutuma babyibakira. Nyine ndi kubabwira, uri ready? Nange ndi bikureba, nago bikureba. Ndi ready ba. Ngobura gufata sound ngo bari ready. Bamubaze nyima rishita. Kwaje. Abashinyi munitegoye. Urumva nge nta kibazo kabisa igihe mbicyo. Ngende ndagufata mu Rwanda ndarone ko akazi kari gukorwa uyu munsi.
Direct amare cu numul fașo gurce n-a gusat unde am mirat neas. Action. Nubwo nagutera ndabyemera rwose ariko kuza mu rugo byo byibagirwe turajyana ntabwo nasubira mu rugo tugomba kujyana uko byagenda ubishigomba turajyana he ariko si nzi kuvuga yamuteye ingagwa namwe mujye musobanurira nzi kuvuga muteye inda utari kuvuga ibyo mu buriri buryo byagenda nubwo inda ijya mu mugore akabya nzi wamuteye oya mureze bana oya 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 wowe sobanura inda yagiye miti Mumuri ni byagenze gute n'umva tere muzaje mubesha abanyarwanda Ariko n'umwe atari gusaba Ngumuri naje kurasa bizwevu ngo ngwikigwe kumwabeshe abantu Nasobanura ibyo mumuri rero kuko n'ubimeze Yoje kumukinyo n'uko Oya iyi ariko nabikina Inabikina kabisa Akaska na ugufa sound mari umuntu ngo ndikugira bakamwe ngo tandaraza ture ibintu byandi babitarapanuka ngo zigende munyure mu rugo bimeze gute akanarira nyine ibiri bugende bimeze gute nebindanije ako jeri we nabo bakomereze njye warampereza ubwo ibyo urumva uramutse ubivuze kuri njye ngene ako bitumenye uri umusaza ndabona none umeze nk'anye wa oya ngo ahubwo none akadeje mana kandi kanu ko guhobe ugamana kabisa ndini bya bimwereke ubu mukanyiraje take nko kwatakagana urumva naba urumva naba aja kubikina urumva naba aja kubikina twabibonye ari zizi byo nyina nyama bavuga ahora kambikora fata sound oyi yumusoma eh bya bibonye ngafata uramusoma mwaka hangana uceke nyina ngo ngiye kuvuga fa buki wiyam hano namukiri hanye nani ngo ngiye okay ngamubiri Zamura song. Get ready guys. Ikiri nyuma suri Action. Sheri dutahere. Dutahahe. Iwanyu. Je rwose nukomeza no kumbira ibyo bintu. Ninda ndayanga rwose je ndayaza. Ntabwo byaba. Nasubira mu rugo. Urajyaye je. Naho nasubira. Urajyahe none. Nu, Nu,
ibintu byanyu ntabwo biri official. Ntabwo biri official. Wigenda ibintu byanyu cyangwa mubireke. Mitsu. Umva mu byura wa muswa. Garukase.